Shanto elewiti riba enefa. Umva ukuntu Imana yambwiye. Naraye mbasengeye mbwira Imana ngo hari ibibagoye mukeneye ko Imana yabatsindira. Numva ijwi ry'Imana rivuganye nanje ngo nimbabwire ngo mukomere ku muhamagaro wanyu no gutoranywa kwanyu bigiye gutera Imana kubatsindishiriza ibyari bibagoye. Listen forever. Rapoki zankole binimai rashantole binifo. Nikimana yantumye kubabwira tuyihereze icyubahiro mu izina rya Yesu. Uru rwandiko twumvishe n'urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abaroma. Abaroma barasengaga kubera iki? Nibo bari baramenye Imana kubera ko babanaga n'abafarisayo bakabigisha amategeko. Izo bigenda bituma bamenya Imana bakajya basenga. Tuvuge ngo amen. Gusenga kw'Abaroma bagasenga bya kidini, ntibasenge by'umuhamagaro, ntibasenge byo gutoranywa, ahubwo bagasenga by'ikidini. Igihe kirageze kugira ngo gusenga by'ikidini bikurwe mu bera b'Imana, dusenge mu gihe cy'umuhamagaro. Twavuze ngo haleluya. Ese ko kutakiza mu materaniro byagenze bite? Kararisa we mukozi w'Imana, mba ndi bize ndi kwita ku mugabo uwawe, uramwitaho kuko wamutijwe. Kubabwira amagambo akomeye uyu munsi. Ngo ndamwitaho umugabo wawe n'uwawe kuko Imana yamuguhaye, ariko we ntabwo wamuremye. Aro kutakiza muri repetisiyo Kararisa, yewe sheri nawe aba yansokanye muri weekend narushe nanani gusohoka nutangiye kubigira urwitwazo. Wowe wagakwiye ubwo kujuza bikabita urufu yo kubyiririma, ukayibwira ngo reka ngutambire ni mugiye. Umugore wa Dawidi yabonye umutware we Dawidi ari kubyinira Imana, ngaratakarwa ngubwisanduku isezerano yari igarutse muri Isirayeli, ngumwiteruragwa asigarana akenda k'imbere kabami bambariragamo imbere mu myitero, ngasigara ariko yambaye. Ngo umugore araza aramukomanga, aramubwira ati stop, utayicyubahiro mwami, dore uri kubyina imbere y'abagaragu bawe utambaye ifodi imyambaro y'abami, dore uri gutamba ngutyo. Ngarangije aramubwira ngo no, impamvu nyikorera yakuye so ku ngoma iranyicaza, reka nyitambire ni mu gihe. Ni mwiza amenyera ko so mutegereza uri umunyamahirwe kuba ugihumeka. Ibyo
ugihumeka ubuzima n'ubwambe ifeza n'imyambaro imigisha y'abari ibyo yakoze nibyo byari biko umunyamahirwe hari ubuzima n'ubwambe ifeza n'imyambaro imigisha y'abari ibyo yakoze uri umunyamahirwe ugihumeka akira indirimbo ivuye ku mutima akira amashimwe y'umutima wuzuye ibinezaneza igihe nagukomagiye kandi waranyihuriye wasubije gusenga kwanjye akira indirimbo ivuye ku mutima akira y'umutima wuzuye igihe kandi waranyihuriye wasubije akira agiye gutya huku ate humva halo mbinguni nataka pesa hali mwagoni halo mbinguni Amina hallelujah hamagara haruwa kumva hamagara Yesu agutegeye amatwi hamagara haruwa kumva hamagara Yesu agutegeye uyu mwanya we hamagara haruwa kumva hamagara Yesu agutegeye amatwi uyu munsi hamagara haruwa kumva hamagara Yesu agutegeye amatwi mubyeyi ubyumve we hamagara haruwa
hamagara hari uwakumva hamagara Yesu agutegeye amatwi twese hamagara giramurike ikiganza gutya Yesu agutegeye amatwi twese hamagara hari uwakumva Yesu agutegeye amatwi Yesu agutegeye amatwi hamagara uyu munsi Yesu agutegeye amatwi hamagara Yesu agutegeye amatwi hamagara bagato tuzamuye amajwi yacu tugushima herekeje imitima yacu mu nzira zigana Siyoni tuzanye iminyago turayikuzaniye tuzanye iminyago tuzamuye amajwi yacu tugushima herekeje imitima yacu mu nzira zigana Siyoni tuzanye iminyago turayikuzaniye tuzanye iminyago tuzamuye amajwi yacu tugushima herekeje imitima yacu mu nzira zigana Siyoni tuzanye iminyago turayikuzaniye tuzanye iminyago tuzamuye amajwi yacu tugushima herekeje imitima yacu mu nzira zigana Siyoni tuzanye iminyago turayikuzaniye tuzanye iminyago turayikuzaniye tuzanye iminyago tuzanye iminyago turayikuzaniye tuzanye iminyago ayi amina haleluya ndi wasana Yesu ndi wasana we ndi wasana Yesu hoya nawe wasa na Yesu haundi wasa nawe haundi wasa na Yesu haundi wasa nawe nagenze hose yashakashatse hose yasegurutse hose haundi wasa ai nagenze hose yashakashatse hose segurutse hose one to sleep God amina haleluya tutaimba hosana tutaimba hosana tukizunguka kwenye jicho cha Yesu tutaimba tutalilimba hosana tutalilimba hosana tukizunguka kwenye jicho cha Yesu tutaimba Hosanna, Hosanna, amina haleluya irakora cyane ibizanani yaba ikora ibikomeye hanyuma yazerako mana yacu irakora irakoze cyane ibizanani yaba ikora ibikomeye
yaze irakora, Imana na nyuma yaze irakora, yewe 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 na nyuma yaze irakora, Imana na nyuma yaze irakora, yewe na nyuma yaze irakora, na nyuma yaze irakora. Uzayitambira mu kinimba mu gishirimba mu gishaka kuko yagiriye neza, mu gishirimba mu gishaka, yewe nzayitambira mu kinimba mu gishirimba mu gishaka kuko yagiriye neza, yewe nzayitambira mu kinimba mu gishirimba mu gishaka kuko yagiriye neza, yewe kuko yangiriye neza, yewe kuko yangiriye neza, yewe kuko yangiriye neza, yewe kuko yangiriye neza, ayiwe iwe shamwe, ayiwe iwe shamwe, siniri Imana tujya, yewe ayiwe iwe shamwe, ayiwe iwe shamwe, yewe mbega umunezero, mbega umunezero, yewe mbega umunezero, mbega umunezero, yewe mbega umunezero, mbega umunezero, amina haleluya. Uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe, yewe uyu munsi ni haleluya, niyo mpamvu tunezerewe, niyo mpamvu tunezerewe, niyo mpamvu tunezerewe, gira gutya niba unezerewe, gutya gutya gutya, niyo mpamvu tunezerewe, yewe niyo mpamvu tunezerewe, yewe niyo mpamvu tunezerewe, siniri Imana, tambira Imana mu izina rya Yesu. Mana sajya mukorera, yewe nanjye Mana sajya gukorera, ayiwe nanjye Mana sajya gukorera, yewe nanjye Mana we sajya gukorera, amashini buzayikorera nanjye sajya gukorera, amash siniri Imana turebe.
Tokide binifo ujyagazaho rikoti sanko. Hallelujah, hallelujah. Tokide elewitiriba enefa umvukuna Imana yambwiye naraye mbasengeye mbwira Imana ngo hari ibibagoye mukeneye ko Imana yabatsindira. Numva ijwi ry'Imana rivuganye nanje ngo nimbabwire ngo mukomere ku muhamagaro wanyu no gutoranywa kwanyu bigiye gutera Imana kubatsindishiriza ibyari bibagoye. Ele se forever. Songe eleho topi distance ribashile binifo namuritagira ngurikibiganza shili wi enemaho mbwirira mugenzi mbwira abantu nk'ababiri ngibanga ryo gutsindishirizwa mubwire ngo nuguhagarara ku muhamagaro wawe no gutoranywa Imana yagutoranyije. Samura haleluya. Ariko wakiriye message urayakiriye sapuriza abadayimoni tere haleluya mu izina rya Yesu. Amina haleluya. Ujyagaze pasani mari fata Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Fata Bible tujyagaze twese turagiye igitabo cy'Abaroma ibice byaho 8 turasoma umurongo waho wa 30 gusa maze tumve icyo Imana iri kuvugana natwe. Abaroma ibice 8 umurongo wa 30 ubundi tuhanurira ubuzima bwawe. Ngira mugenza ngo hagarara wakira amavuta y'Imana. Haleluya. Reka dusome mu izina rya Yesu. Hagarara wakira amavuta y'iki Imana. Haravuze ngo abo yatoranyije kera yarabahamagaye. Yagize gute? Abo yatoranyije kera yarabahamagaye. Kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije. Yagize gute? Ntabwo ndi kumva ijwi ryanyu. Yagize gute? Yarabatsindishirije. Nabo yabatsindishirije. Kandi nabo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Yagize gute? Yabahaye ubwiza. Mwakire neza ijambo ry'ubuhanuzi mu izina rya Yesu. Mwakire neza ijambo ry'ubuhanuzi mu izina rya Yesu. Mwakire neza ijambo ry'ubuhanuzi mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana mu izina rya Yesu. Hicara mu mbabazi Imana mu izina rya Yesu. Tuzamure haleluya.
ongera uzamure haleluya ntacyo bitwaye. Hallelujah. Imana ishimwe. Iri jambo ryakira naryakiriye ari mesaje yawe. Numva Imana irambwiye ngo ufite ibintu ushaka ko yagutsindishirizamo. Irambwira ngo ibanga ryo kugira ngo Imana igutsindishirize, hagarara ku muhamagaro wawe ukomereho, ndetse ukomere no kugutoranywa kwawe. Bigiye gutera Imana kugutsindishiriza mu byari bikugoye, mu byari bikuruhije, mu izina rya Yesu. Mbwirira mugenzi riwa atayishampo elewiti riba enefa. Umva ukuntu Imana yambwiye. Naraye mbasengeye mbwira Imana ngo hari ibibagoye mukeneye ko Imana yabatsindira. Numva ijwi ry'Imana rivuganye nanje ngo nimbabwire ngo mukomere ku muhamagaro wanyu no gutoranywa kwanyu. Bigiye gutera Imana kubatsindishiriza ibyari bibagoye. Ele se forever. Songe eleho topi distance riba shile binifo namurtegera nguriki biganza shile wi enemaho. Mbwirira mugenzi, mbwira abantu nk'ababiri ngibanga ryo gutsindishirizwa. Mubwire ngo nuguhagarara ku muhamagaro wawe no gutoranywa Imana yagutoranyije. Samura haleluya. Ariko wakiriye message, wakiriye message, urayakiriye. Sapuriza abadayimoni tere haleluya mu izina rya Yesu. Amina haleluya. Haleluya. Ujagaze pasani mari. Fata Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Fata Bible. Tujyagaze twese. Turagiye igitabo cy'Abaroma ibice byaho 8. Turasoma umurongo waho wa 30 gusa, maze tumve icyo Imana iri kuvugana natwe. Abaroma ibice 8 umurongo wa 30. Ubundi tuhanurira ubuzima bwawe. Ngira mugenzi ngo hagarara wakira amavuta y'Imana. Haleluya. Reka dusome mu izina rya Yesu. Hagarara wakira amavuta y'iki? Imana. Haravuze ngo abo yatoranyije kera, abo yatoranyije kera yarabahamagaye. Yagize gute? Yarabahamagaye. Yagize gute? Yarabahamagaye. Abo yatoranyije kera yarabahamagaye. Kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije. Yagize gute? Yarabatsindishirije. Yagize gute? Yarabatsindishirije. Ntabwo ndi kumva ijwi ryanjye. Yagize gute? Yarabatsindishirije. Yarabatsindishirije. Nabo yabatsindishirije. Kandi nabo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Yagize gute? Yabahaye ubwiza. Yabahaye ubwiza. Mwakire neza ijambo ry'ubuhanuzi mu izina rya Yesu. Mwakire neza ijambo ry'ubuhanuzi mu izina rya Yesu. Mwakire neza ijambo ry'ubuhanuzi mu izina rya Yesu. Haleluya.
Imana mu izina rya Yesu. Hicara mu mbabazi z'Imana mu izina rya Yesu. Tuzamure haleluya. Ongera uzamure haleluya ntacyo bitwaye. Haleluya. Imana ishimwe. Iri jambo ryakira naryakiriye ari message yawe. Numva Imana irambwiye ngo ufite ibintu ushaka ko yagutsindishirizamo. Irambwira ngo ibanga ryo kugira ngo Imana igutsindishirize, hagarara ku muhamagaro wawe ukomereho, ndetse ukomere no kugutoranywa kwawe. Bigiye gutera Imana kugutsindishiriza mu byari bikugoye, mu byari bikuruhije mu izina rya Yesu. Mbwirira mugenza nuko wahagaze ku muhamagaro wawe, wahagaze ku gutoranywa kwawe. Bigiye gutera Imana kugutsindisha. Wanyikirije haleluya. Abakiriye ayo mavuta cyane haleluya. Rebostire gideraifa rapoki zankole binimai rashantole binifo. Nikimana yantumye kubabwira tuyihereze icyubahiro mu izina rya Yesu. Uru rwandiko twumvishe ni urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abaroma. Abaroma barasengaga kubera iki? Nibo bari baramenye Imana kubera ko babanaga n'abafarisayo bakabigisha amategeko. Ibyo bigenda bituma bamenya Imana bakajya basenga. Tuvuge ngo amen. Gusenga kw'Abaroma bagasenga bya kidini, ntibasenge by'umuhamagaro, ntibasenge byo gutoranywa, ahubwo bagasenga by'ikidini. Igihe kirageze kugira ngo gusenga by'ikidini bikurwe mu bera b'Imana, dusenge mu gihe cy'umuhamagaro. Twavuze ngo haleluya. Yesu yabwiye umusamariya guki? Twavuze ngo amen. Yaramubwiye ngo igihe kirageze ubwo abantu batazaba basengera ku musozi, ahubwo bazajya basengera Data mu kuri na hehe, mu kuri na hehe, mu kuri na hehe. Hari ababyakire basakuriza abadayimoni basamura haleluya. Mbwira mugenza ngo gahunda ni ugusengera mu kuri no mu mwuka. Mubwiye ngo nusengera mu mwuka no mu kuri, amateka yawe azagenda ahinduke abe mashya mu izina rya Yesu. Twavuze cyane amen. Haleluya. Mani himbazwe. Abaroma basengaga by'ikidini, bakajya mu rusengero by'ikidini, ku buryo niyo wababazaga ibintu byigishijwe mu nzu y'Imana ntabwo babashaga kubikubwira. Bo bavugaga ngo kizima twageze mu nzu y'Imana. Ariko Pawulo abitegereje asanga ibyo bidakwiye gusa, ahubwo igikwiye kuri bo ari uko yabasobanurira imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu. Atangira kuba atangira kubabwira mama imibereho mishya y'abari hehe muri Kristo Yesu. Umva ijambo yababwiye, yarababwiye ijambo rikomeye. Arimo ababwira imibereho yo muri Kristo Yesu. Arababwira ngo imibabaro y'iki gihe ntabwo igereranywa n'ubwiza buzaza hanyuma. Ntabwo igereranywa n'iki? N'ubwiza tuzagira hanyuma. Arababwira ngo ahubwo nimwegere Kristo, mwemere yuko yabambwe ku musaraba, mwemere mube muri we, nawe azaba muri mwe, kandi muzanesha ibyabaneshaga, muzatsinda ibyabatsindishirije. Ibyabatsinze twavuze ngo amen. Ndashaka kuvuga, ndi kuvuga hejuru y'ijambo rivuga ngo hagarara ku muhamagaro wawe ukomereho, ni uzagutsindishiriza ibyo ukeneye yuko Imana yagutsindishiriza.
kuko abatawuhagazeho abo ngabo barasigaye, babaye nka za ntwari zahamagawe ari intwari zirangije ziraneshwa, hasigaye intwarane nizo ziri gutwarana ku munsi mwiza n'umunsi mubi, ziri gutwarana zisonga mbere kwa data. Twavuze ngo amen, haleluya. kuko aba Baroma iyo batabaga bameze neza ntabwo bajyaga mu nzu y'Imana. Iyo yumvaga n'akagiripe ngo nse kaje gusa yahitaga yiryamira. Vuga ngo Umuroma, uwo ni Umuroma. Giripe iraza akaryama akavuga ngo ntabwo njya hehe. Ariko Umuyuda nyakuri warenze icyo cyiciro akaba yarinjiye muri Yesu, giripe iyije arayibwira ngo uribeshya, nibaza gukubitamo agasirimba ndaza ndaza kwikiriramo umugongo byagufata. Umuroma we yahitaga yinjira y'uburiri, ariko Umuyuda biramufata akavuga ngo nta handi nakirira, nta handi nabonera amahoro atari muri Kristo, nta handi nabonera gutuza. Abayuda bamaze gusiga amajwi abaryamisha, bakira ijwi ribahamagara ngo baze basabane n'Imana. Twavuze haleluya, amen. hagarara ku muhamagaro wawe. Ugiye gutera Imana kugutsindishiriza. Benshi barashaka gutsindishirizwa barataye umuhamagaro, badahagaze mu muhamagaro, bakavuga ngo Mana nkorera ubukwe. Wowe wayikoreye iki kiri butume iguhemba ubwo bukwe? Mana makazi keza. Wowe wayikoreye iki gituma iguhereza akazi keza? Amen. Mbwira abantu nka babiri ngo umushumba aravuze ngo icyo ubiba nicyo uzasarura. Icyo ubiba nubiba gukorera Imana uzasarura umugisha n'ubugingo. Nubiba kwirirwa mu rugo wiryamiye wirebera za Nyagiso na za zindi za Toma and Jerry, ntabwo nzi niba ari zanje niba ari ibitente za bindi mureba ngo muri kuruhura mu mutwe, uzasarura umunaniro mu mutwe no gugona ugasinzira. Uranyumva? Nta kizavamo, ariko abatindana nayo yabaye isezerano ryo kwitwa abana. Abamwizeye bose bakiringira izina rye, yabaye ubushobozi bwo kwitwa iki? Bwo kwitwa iki? Tekereza kuba umwana w'iki? Nuba umwana wa minisitiri, n'umwana wa gavana, ukaba umwana w'iki? Imana. Nabyo ni byiza, nabyo ni byiza kuvuka aho hantu, ariko ikiza kurushaho kuba umwana. Imana. Turabana b'Imana, turabana bisumba byose, turabana b'umutegetsi utegeka abategetsi, papa. Turabana bane Imana. Papa ni utwara abatware,
utwara abatware, yewe papa ni utwara abatware, Aziyurayi papa ni utwara abatware, Amerika papa ni utwara abatware. Amina, haleluya. Turabana b'Imana, turabaragwa, turi bene gitare. Turabana b'Imana, tubabaragwa, turi bene gitare. Turanezerewe, turi bene gitare, turi bene gitare. Haleluya. Bene gitare bari muri amateraniro barimo basakurisha abademoni bakazamura. Haleluya. Narimo mvugana na bene gitare bari hano barari. Reka ndebe usigara wishe si mwene gitare. Mwene gitare nahaguruka azamure. Haleluya mu izina rya Yesu. Ndasubiramo rimwe, usigara yicaye si mwene gitare, uhaguruka niwe mwene akazamura. Haleluya. Icara mu kuboko kw'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Abo yahamagaye yarabatoranyije, kandi abo yatoranyije yarabatsindishirije, kandi abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Mbibutse neza kare twasomye ijambo uburyo Yesu yasanze uwitwa Andereya ndetse na Petero ngo bari kuroba mu nyanja barobesha inshundura. Yesu abitegereje abona nibaroba bagumya kurobesha inshundura n'ubundi bazahama bashonje, nibaguma mu nyanja n'ubundi ubuzima bwabo buzaguma gutyo. Yesu arabahamagara arababwira ngo nimunkurikire. Mugire mute? Nkurikire. Ngo bahita bihuta bagira gute? Baramukurikira. Ngabaha isezerano, arababwira ngo ntabwo muzongera kuroba amafi ukundi, ahubwo muzajya muroba abantu. Mu yandi magambo, muzajya mubwiriza abantu mubanzanaho, muzajya mukora umurimo wanjye. Ngo uwitwa Simoni na Andereya bafata umuhamagaro, ngo bageze imbere gatoya ngo babona uwitwa Yakobo, ngo ndetse ngo na mwene Zebedayo ndetse na Yohana mwene se, ngo nabo barimo bapfundika ibintu by'urucundura. Ngo nabarabahamagara, abahamagaye Zebedayo aravuga ati nge ndakuze, sinava hano ntunzwe n'udusambaza ibyo gukurikira uwo mwami, mwebwe nimugende. Ngo bo baragenda bakurikirane, abandi basigara mu dusamba. Ubu hari abantu banze gukurikira Yesu, ngo ngewe ntabwo nasigutu. Oya, ubu noneho biroroshye, ugomba kumukurikira. Hari ibyo usiga kugira ngo umukurikire, hari n'ibyo uhamana kugira ngo umutunge. Ntabwo kumukurikira bizasaba kusiga iduka ryawe, uzajya uza tumukurikire nidutahura icuruze. Ntabwo kumukurikira bisaba kuzasiga akazi kawe, uzajya uza tumukurikire nutaha ujye gucuruza, kuko yaravuze ngo imirimo y'amaboko yanyu zayihereza umugisha. Uzajya ugenda uyikore, ariko ndaza kuvuga ibintu ugomba gusiga. Aburahamu iyo tumwitegereje twese tuvuga ngo ni sogokuru w'iki? Wabaki? Ntabwo ari uko yavutse yitwa sogokuru w'abizera. Uranyumva? Tusikia? Nasikia? Anasikia? Tunauzungumza Kiswahili? Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Ndiyo. Ndiyo kweli. Right. Tuvuge ngo amen. Aburahamu yitwaga Aburamu.
subiramo. Yavukaga mu muryango w'abakarudaya kwa Setera. Urumva, mu muryango w'abakarudaya nkuko avuga abagesera, abanyiginya, abashamba, abajiga, abanyigifu by'abandi, abasega n'ibicyaba bya bindi. Nawe hari umuryango uvuga ngo wakomotse. Aburamu yari umukarudaya. Iyo mu bakarudaya kwa Setera ntabwo bubahaga Imana, bagiraga ibigirwaki, bagiraga ibigirwamana, bararaguraga, baraterekeraga, barabandwaga, banywaga inzoga, bakoraga ibiteye isoni byose. Imana imusangaho iramubwira ngo Aburamu, haguruka. Nitangira 12:1 kugeza kuri 4 niyo hayo magambo ari. Ramubwira ngo haguruka usige inzu ya so. Wumvishe ko ari gusiga? Usige inzu ya so, usige n'umuryango wawe, usige n'ibigirwamana, mujyanyaho nzakwereka, nzaguhindura. Iramupromesinga, nuzemera ukabikora, nzaguhindura ubwoko bukomeye, uzaba umugisha, nzogeza izina ryawe, nawe uzaba umugisha, kandi muri wowe nimwe imiryango yose yo mu isi izaherebwa. Ntabwo Aburahamu yavukaga wenyine, yavukanaga na Nahori na Harani, bose ari bene Tera. Ariko ngo arahaguruka. Agira ute? Gusiga umuryango ni ikintu gikomeye kubwo gukurikira Imana. Gusiga amateka y'imiryango yanya abamo, haba ibirori bakenjoyinga, bagatereka Heineken, Skol, Petit Mitsingi zikonje, wowe bajya babitereka ukavuga ngo ndasoma amazi na sitoro, na sitoro. Vuga ngo ubukoze ikintu cy'ubutwari, ubukoze ikintu cy'ubutwari. Ubukoze ikintu. Ngo Aburahamu arahaguruka, byose arabisiga. Ngo shitani aramucunga, abona ko agiye kumucika, ngo ahita amuteza ikigeragezo. Impamvu ujya ubona ikigeragezo imbere yawe nuko shitani abona kuri kumucika, akiguteza kugira ngo unanirwe, ugumaho ngaho, utsindirwaho, ari hakurangiriza. Ntabwo ashaka kuva muri uri y'abakarudaya ngo ujye gukorera Imana, ujye kuramya Imana, ujye kumenya Imana. Ntabwo abishaka. Satani ni umwanzi wawe, ni umwanzi w'abantu, atega ibintu byose bibi kugira ngo akunanize. Uzumva ari n'igihe umara kwitegura ugiye kuza gusenga, umwana akahita gukorera ikintu, ukahita, iyo udafite kwihangana, uhita umena amavuta ukanaryama ati n'imyenda nyikuyemo, sinirirwa njya gusenga. Amaso yawe ndayasengera uyu munsi, ngahishurirwa amenye ko izo ari imbaraga zishaka kukunaniza guhura n'Imana. Twavuze ngo amen. Aburahamu arahaguruka, ngo se ahita apfa. Gupfa kwa se, niwe mwana w'imfura, yagombaga gusigarana umurage wo kugurisha ibigirwamana kugira ngo bene se babeho na nyina. Ngo Aburahamu ashyingura se, aravuga ngo nkomeje urugendo. Nkomeje iki? Nubwo ibishantege bihari, Imana ikeneye kukomeza kumvira iryo jwi riri kuguhamagara. Nutabyumvira, hari aho uzarikenera ntirikwitabe. Benshi muri kino kinyejana bakenera Imana. Mumbabarira aha mutakomerekera, ngiye kuvuga ijambo rikomeye, ndabizi ko mvuga mwanariza, sibyo? Sibyo? Hari abakenera Imana kuko bageze muri situwasiyo mbi ikomeye, batari bigeze kuyimenya.
si icyaha kuba uyikeneye no kuyizaho uri muri iyo situwasiyo, ni byiza. Ariko ndashaka kuvugana n'abantu Imana irimo igirira neza, n'abo yagiriye neza, n'abo igiye kugirira neza, ngo nimuzibagirwe Imana mugeze mu buzima bwiza, itazabasubiza muri situwasiyo ikomeye. Ndabibona ko ukeneye urubyaro, ugiye kurubona, ariko ntuzibagirwe iruguhaye, ngo wumve ko icyo mwapfanaga ari uwo mwana wari uyikeneyeho, wumve ko ako kazi ari cyo mwapfanaga. Mwibutse ntabwo uzi ibiri imbere hazaza muri 2020 na kangahe, ntabwo uzi bihari. Rero nakubwira ngo yinambeho, mugendane, uyemerere kugendana nayo, ni amahirwe akomeye. Amen. Nyamara mbabwiye ijambo rikomeye. Haleluya. Haleluya. Umukobwa umwe nababwiye ko yasenze, abona umugabo yarakaranitse, vuga ngo karani, imyaka 40 mbere yuko atabarwa. Abona umugabo nta wamutangaga mu nzu, yarazindukaga, ukazindutse akanafasha abategura inzu y'Imana. Imana ikamubwira, ndabibona yuko ubabaye, nzakubakira. Iranamubwira ngo wifuza kuzabyara, nzaguha urubyaro, nzaguha abana b'impanga. Budakeye kabiri umusirikare baramanutse, avidarifuru azanye kashi, aramubwira ati ni wowe ndoto zanjye, ni wowe nzozi, ubukwe pa mamodoka biri birabaye. Ese ko kutakiza mu materaniro byagenze bite? Kararisa we mukozi w'Imana, mba ndi bize ndi kwita ku mugabo, uwawe uramwitaho kuko wamutijwe. Ye kubabwira amagambo akomeye uyu munsi. Ngo ndamwitaho umugabo wawe, n'uwawe kuko Imana yamuguhaye, ariko we ntabwo wamuremye. Aro kutakiza muri repetisiyo Kararisa, yewe sheri nawe aba yansokanye muri weekend narushe nanani. Gusohokana utangiye kubigira urwitwazo, wowe wagakwiye ubwo kujyuza bikabita urufu yo kubyiririma, ukayibwira ngo reka ngutambire ni mugiye. Umugore wa Dawidi yabonye umutware we Dawidi ari kubyinirima, ngaratakarwa ngo ubwisanduku isezerano yari igarutse muri Isirayeli, ngo umwiteruragwa hasigarana akenda k'imbere k'abami bambariragamo imbere mu myitero, ngasigara ariko yambaye. Ngo umugore araza aramukomanga, aramubwira ati stop, utaye icyubahiro mwami, dore uri kubyina imbere y'abagaragu bawe utambaye ifodi imyambaro y'abami, dore uri gutamba ngutyo. Ngarangije aramubwira ngo no, impamvu nyitambira, impamvu nyikorera, yakuye so ku ngoma
iranyicaza, reka nyitambire ni mu gihe. Haya, Dawidi niyagira urwitwazo kuba ari umwami ngabure gukorera iki? Umwami yarayitambiye, yego, umwitero uragwa yigumaho. Umugore wari kuwe Nyagazi aramuga ngo no, ndimo ndibuka, nibutse iminsi ya kera, uramburiye amaboko, ndebye imirimo yawe, buri cyo mvuga ndatangara ndumirwa, itamfata umwanzuro uko tazakureka. Nibutse iminsi ya kera, uramburiye amaboko, ndebye imirimo yawe, buri cyo mvuga ndatangara ndumirwa, itamfata umwanzuro wo kutaza. Ingoma yawe niyogere, iy'abana b'abantu yarogeye. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Dawidi aho kureba ko icyubahiro agitaye, ahubwo areba iyakimuhaye. Benshi mwitaye ku cyo yabahaye, nimwitaye ku yabibahaye. Ntabwo nyuriye, ariko ninkuki urasa urandasa, ari ubwo ndi wawe, reka nkomeze. Oya, ndakubwiza ukuri. Iki ni cyo gihe papa. Haleluya. Ibi nabikubwiye ejo wazamfana, ejo wazanduhana, urabyumvishe? Nabikubwiye wazagira ute? Muzi impamvu muri iyi minsi ndi kubabwira amagambo akomeye? Nuko mugiye gukomera, mugiye kuba abantu badasa. Hari ababyakira bavuge haleluya. Imana nibiguhaye amahirwe yo kugira ikintu izana, niba ari akazi, niba ari ibiryo, niba ari ifaranga, niba ari umugabo, niba ari urugo, niba ari urubyaro, sinzi icyo wowe wasabye, Imana igenda ikora kuri wowe. Ntibigutere kuyivaho, ahubwo umuhanga bimutera kuyizaho cyane. Njye nacika intege ibiryo bije. Kera twasengaga n'ay'agahato, tukavuga, ukabona utari bubone ibyo kurya ku manywa, ukahita uvuga ngo ubwo mfatiyeho, umva ati ubwo mfatiyeho n'ubundi ndi bubwirirwa, ati ubwo ndiyirije bihuriremo. Sibyo? Ibiryo none biraje, aho nakora itatu ngasoza, umva, ngasoza bategura agaceri, bategura agafiriti, bategura akamayoneze, byose bihari, nkaba aribwo nyareka, nzayasenga Satani ashaka yiyahure. Muzirikane guhamagarwa kwanyu no gutoranywa kwanyu, nibwo Imana izabatsindishiriza. Petero yumvira Imana, asiga uburobyi bwe, yumvira Yesu. Uyu munsi yabwirije ubutumwa bwinshi, yakoreshejwe ibitangaza cyane, isi yaramumenye, ndetse umurambo we hubatswe kiliziya ikomeye i Roma, kuko Imana amubwiye ko izamwubakaho itorero. Aho yashyingwe niho hubatse kiliziya ikomeye. None se iyo atumva ngo akurikire, ntabwo yari kuguma mu burobyi akazabupfiramo akabusaziramo.
ukumvira Imana. Imana irimo irahamagara. Kuba uri hano ntugire ngo ni impanuka yabaye. Uri hano kuko Imana yaguhamagaye. Yagize ute? Yagize ute? Iyo ufite umuhamagaro, ngiye kubabwira ibimenyetso bine biranga umuntu ufite w'Imana utavangiwe. Ikimenyetso cya mbere, kambiye yuherere, kugira ngo utazongera kwibaza ngo mbese ngewe umuhamagaro waba undiho cyangwa ntabwo undiho. Icya mbere kiranga ko Imana iguhamagaye ni intambara uhura nazo mu buzima, ni ibibazo uhura nabyo biranga ko Imana iri kugushaka. Utarahura nabyo ntabwo waba ufite umuhamagaro. Murabyumvishe? Bya bigeragezo ahuye nabyo ni umuhamagaro. Nge nakira umuhamagaro naracuruzaga ntita mpomba ibintu byose nakora bikanga. Avuga ati barandoze, baranzinze, baranziritse, ati toka ndagutwika wa muzimu we. Numva ijwi ry'Imana riravuze ngo ya ndashaka kunkorera. Niho nicyo nguhamagariye. Ibibazo bishobora gutuma uhamagarwa. Guhomba kwawe ni ikimenyetso kiranga ko Imana igushaka. Gusubira inyuma kwawe k'umugisha ni ikimenyetso kiranga ko uhamagawe. Kuba mu rugo ujya ubonamo intambara ni ibimenyetso biranga umuhamagaro. Cya kabiri kiranga ko umuhamagaro ukuriho, wumva amajwi menshi avugira mu bantu cyangwa muri wowe akubwira ngo jya gusenga. Jya niyo utagiye gusenga wumva umutwe wumva wabuze ikintu, wumva muri wowe nta buryohe, wumva muri wowe wacitse intege. Yesi nshobora no kumara n'amasaha abiri nasenze nita numva ari ikintu ndi kubura nkibaza nabuze iki, ko ibintu bihari bimeze bite. Ariko umuhamagaro ntabwo utuma utuza, urakubwira ngo senga. Umuhamagaro udatinya kuza uryamye n'umugabo agupfumbase ukakubwira ngo eguka gatoya, ntukome runaka, ntukomeshe, ntukome switi hani itwatundi ati wihenge kupfukame usenge. Jya wumva ijwi. Bamwe rirababwira aho kumva ijwi mukimva ijwi ngo yanga ejo n'ubundi uzaba yarimo ngo gumya wisinzire. Toka Satani mu izina rya Yesu. Igihe wumvishe muri wo kugomba gusenga, jya usenga ari icyo Imana ibishaka. Jya uhita ubyuka usenga ari icyo Imana ibishaka mu buzima bwawe. Ikintu kiranga ko ufite umuhamagaro cya kabiri mwacyumvishe ni ukugira ute? Ugira ute? Kumva amajwi aguhamagarira gusenga. Iyo ritakurimo wumva mugenzi wawe akumva ari kugumya kukubwira vuba tujye gusenga, undi akakubwira, kugira ngo utazireguza ko Imana itaguhamaga. Icya kabiri kiranga, icya gatatu kiranga ko ufite iki? Umuhamagaro. Ururirwa. Ururirwa n'ibyaha, usharirirwa n'ibyangwa n'iki. Urabikora ukumva umutima ugiye kugucahe, ati none ninjya mu rusengero napfa we, ukabura aho uhungira. Uraruriwe. Impamvu uri kururirwa, warahamagawe.
warahamaga. Niyo mpamvu ubwoba bugufata. Niba uzi gukora ibyaha ukumva umutima nukurega, nukuri ushobora kuba uri umwana w'irimbukiro ntabwo ubeshye. Niba uzi kubikora ukumva I'm very happy, peace the heart, mahoro mu mutima, niko uri mu kazitiro shitani yagufungiyemo, utegererejemo ko muzajyana mu muriro. Ariko kandi ubuntu bw'Imana bugukuraho hantu, mbabazi Imana zikukure mu kazitiro. Umunyamuhamagaro niyacitswe gusa gata kabikora. Telefone arahamagara ati mushumba ndapfuye. Ati wishwe n'iki? Ati nahemukiye Imana. Sabira Imana iki? Ariko shitani wowe asiga gushuka. Iyo umuhamagaro watangiye kwangirika, ndaje nkababwireho nako. Ndaje mbabwire ku kantu kavuga ngo iyo umuhamagaro watangiye kwangirika. Ariko aya magambo ni meza cyangwa tuyihorera? Kansozi cyakangaye ubundi mvuge cyakangaye ubundi mvuge iyo umuhamagaro watangiye kwangirika. Iyo ufite umuhamagaro, amen, ugira kwihangana muri wowe. Ugira ntabwo biza ngo wumve ko isi irangiye. Ntabwo biza ngo wumve ngo ndapfuye. Ugira kwihangana muri wowe, ukumva ko bizahinduka atari uko bizahora. Iyo wihangana, shyiremo icya gatanu, utangira kwizera Imana. Ugira ute? Iyo utizeye ntabwo utsindishirizwa. Yesu iyo yajyaga gukorera umuntu igitangaza, yaramubazaga ngo ufite kwizera, akamubwira ngo genda kwizera kwawe kuragukijije. Iyo dusomye igitabo cyaruka ibice byaho 7 tugasoma tukamanuka, tusanga ku murongo wa 6 kukamanuka, usanga ari umugabo w'umusirikare yari afite ngo umugaragu we urenze. Ngarangije atuma abagaragu kuri mwigisha Kristo ngagende bamuzanire Yesu, kuko umugaragu ameze nabi ngo amukize. Ngo Yesu bamugeze baramubwira ati databuja n'umutware aratubwiye ngo vo mukirize umugaragu we. Ngo Yesu ajyana nabo, ngakigera bugufi bwaho ngo uwo musirikare mukuru ukomeye araza aramubwira ati mwigisha, si ngombwa kunagera mu nzu y'umuja wawe kugira ngo ukize umugaragu wanjye, ahubwo mfite ingabo, mfite abo ntwaye. Iyo mbategetse baragenda bagakushyira mu bikorwa ibyo mvuze. Nawe tegeka gusa, utegekeraho, tegeka gusa arakira. Ngo Yesu ararahira aravuga ngo nukuri sindigera mbona mu isi yose no mu Bayisiraheli umuntu ufite kwizera nk'ukuyu mutware. Ngarangije ahita ategeka ngo bagiye basanga yakize. Bivuze iki? Iyo turi hano tugasenga, iyo turi gutegeka mukizera, mugera mu rugo musanga Imana yakoze ibitangaza bikomeye. Twavuze cyane haleluya, ntacyo bitwaye. Iyo mwizeye ubuhanuzi tubaha, Imana ibukoreramo. Iyo utabyizeye biba ingufuri ifunze ikirere cyawe. Amen. Bivuze ngo umuntu wizeye aratsindishirizwa. Reka mvuge ku kantu kavuga ngo iyo umuhamagaro utangiye kwangirika. Mwumvisha ibintu biranga ko umuntu afite umuhamagaro. Kamvuge noneho iyo umuhamagaro wakujeho ugatangira kwangirika. Ngiye kuvuga ibintu 4. Bingahe? Iyo ufite umuhamagaro ugatangira kwangirika, icyambere, vuga ngo icyambere, urangwa no kutumvira Imana. Kutumvira iki? Imana yavuga
irabikoze. Dore umuntu umpamagara atanye ngo ibyo se simaze igihe mbyumva. Tekereza, Imana iragutaba, ibyo se simaze igihe. Banatangira guhanura abana ngo nibakubwire ati se twe nibatubwiye igihe kinini. Uwo muntu umeze uko utacyumva iby'Imana ivuga ngo ahinde umushyitsi, umuhamagaro we watangiye kwangirika, warangiritse. Urugero, Imana ikaguha amafaranga, n'urugero. Ubundi ugifata umuhamagaro 10,000 watangaga 10,000, wabona 110 ukarizana, ariko ubonye miliyoni zawe 5 gukuramo inota senkisa ngo uyizanire Imana, ukumva wapi umuhamagaro wawe watangiye kwangirika. Uba waratangiye kwangirika. Ariko iyo ukirimo, niyo wabona miliyoni 500 gukuramo akanote ka senkani ukazanira Imana, Imana yahabwa icyubahiro. Icyo gihe uba ugifite umuhamagaro muzima. Arakoma 3. Nintabigisha aya magambo muzankenana, tuzabana mukennye. None iyo watangiye kwangirika ugira imibare na logique ngo ariko utekereze. Kera udafite waravuga Mana unkoreye ibi, nagukorera, nagushima, nagutambira, naturi. Ariko ubyatangiye gukunda, Satani akaza kwangiza umuhamagaro ugataye kushyamo muri ji. Ngo ubundi se buriya ni Imana mba mnyahaye ngo cyangwa ni umuntu. Hanyuma kutabitekereje ko ari umuntu, ntuze gusenga ubabaye. Aka kantu murakumvishe? Kutabitekereje ko ari umuntu, ntuze ngusenge ubabaye ukabyiwe ukavuga ati ndipfira n'ubundi byararangiye. Ariko ubonye biciyemo logique iraje, umuhamagaro wawe utangiye kwangirika. Uyabona 10% ni Imana. Tangira ubikore. Uri kunyumva papa? Vuga ngo amina. Birinda umuhamagaro wawe kwangirika. Iyo umuhamagaro wangiritse bitera umuvumo. Amen. Noneho hari abo muzahura wangiritse shaho, bakwigishe banagushakira ibyanditse bikubwira ko ibyo urimo atari byo. Uzigura n'umuntu wari ufite umuhamagaro wangiritse, akwigisha kunywa inzoga katari icyaha ukabyemera. Akakwigisha ko gusambana ari urukundo ukabyemera. Umuhamagaro we warangiritse, ashaka ingingo imudefanda kugira ngo umutima utamuca mu kanwa, ariko ntabwo ariko ijambo rivuga. Umuhamagaro wanyu we kwangirika ngo mubyemere. Iyo wangiritse utangira guhangarwa. Abazimu baraguhangara. Shitani yangiza umuhamagaro ari wowe washaka, kuko azi ko namara kuguteranya n'Imana ubuzima bwawe buri burangire. Kimenyetso cya kabiri kiranga umuntu umuhamagaro wangiritse, agira ishyari. Agira iki? Bantu bagira ishyari we, umuhamagaro arangiritse yongera uvome. Umuntu ugira ishyari yabona mwene se yambaye neza ngo yaba n'injye ubyambaye. Warangiritse, bivuze ngo nta rukundo ukigira. Ishyari ritura muri kamere, kandi kamere ikirarikira bibyara icyaha. Bivuze ngo umuntu ugira ishyari umuhamagaro uba warangiritse. Muzabibona nk'umumama yabyara umwana ukahita ubona afite ibirende cyangwa se ibyiso binini bikanuye ngo yaba ari nge wamubyaye.
iryo shyari rizakwisha n'ishyano. Iryo shyari ni iki? Wakumva ngo runaka ari gutwara imodoka, ati yaba ari nge wayitwaye. Niba utishimira ibyiza by'abandi, ni ikimenyetso cy'uko nta kintu na kimwe cyiza kizakubaho. Uranyumva? Nge niba ari ikintu kinezeza kubona mwene data dusengana, haleluya, Imana ikamugirira neza, ikamupangira. Hari umuntu umwe dusengana wenda mu gihe kizaza jashima Imana yaramutabaye, none hari igihe niyongoza nkajya kuzenguruka amazu y'Inyasengera vuga ati Imana yaha umugisha, mu blessing, mugirire neza, mutaba ibaze sha atana binsabye kubera kumva mbyishimi. Ntawe mvuze ariko yiyumvishe ko nubundi yicaye hano mu iteraniro. Igihe kizagera nzajya nkuvuga, dore ukuntu bari kumureba inyuma. Sya ni boss, Imana mukubise, ariko ndagenda nkumva nicyo kintu kinezeza. Ariko ubu nazabivuga bamwe bazakara ngo twazenganaga ngo bakiza ate. Nose musha abakene babiri guteranya abakene egari ibibazo, ariko umukene uteranyije ku mukire egari ku mukire azamura umukene kamusukira gafa kamusukira. Ntabwo ubu gipfuye iyo mugenzi wawe yatabawe. Ntagiye mu minsi yashize mwari yatabawe korari yose mukahita muryoha. Sibyo? Ndabesha mwari, nubwo bamwe bagerageje bagashaka kubirwanya ariko nta kutari wagize. Yaratabawe korari yose, ewana muhita mujya mu mujyi bari imbere. Ibyo nibyo mbashaka. Mundarata abantu bafite umutima nk'uwo, niba tabawe kumva ko bene se bagomba kuryaho. Nabo ukababwira ati nubwo mutaragera i Kanani, fata akabuto kamumva umvukizaho zimera, umva ukizaho zigira ute. Uzi ikintu ubu mukoreye, ubu mubwenge ihangane nawe uzagerayo. Ubu mubwenge ihangane nawe uzagira ute, uzagerayo. Geze ku kimenyetso cya kangahe kiranga, ariko nkivuga ku mpamagaro muzima mwari mubize, ariko navuga ko wangiritse. Iyo umpamagaro wangiritse, ikimenyetso cya gatatu, iyo wangiritse muri wowe uhorana urucantege muri wowe rukubwira ngo gusenga sigiye wasenge wageze kuki. Iyo wumvira ayo majwi warangiritse, watangiye kwangirika. Turare dusenga ngo imvura yaguye, ngo imvura yaguye, ngo keretse nidukoresha telefone. Warangiritse, uri kwangirika. Wajya gukubita itatu, ariko noneho umwe bigera saa sita ukayiturya ngo ndayashoje, ngo Imana ibirebe. Kandi warasengaga itatu seke, ari kumwe bigera saa sita do ameze nk'amarembo akingure Scania igiye guparika.
akabyuka ngo ngiye mu masengesho ngo kwiyiriza, akabanza akiroza igisani cy'imbuto kiki n'icyayi n'umugati, ngo ubwo saa sita sindi burye, ngo ndaza kurya saa 9. Sha wararangiye pe. Ya reba murokore wiyirije mu gitondo yariye, saa sita ntariye, ntanageje na saa 12, saa 9 zikagera atakiri gukanane, ngo tanti ngo byayi ngo komeze nabi. Noneho akajya mu nzu, urebe kandi uri mu masengesho, kubera ko indiri igifu kiri kubyina kikurya, ukajya mu matikitoko ukareba ibyahe n'ibyahe. Koko umuntu wasenze ajya mu matikitoko? Ubundi iyo wasenze neza ufunga telefone, fata Bibiliya igitabo cy'indirimbo ukajya imbere y'iki. Ariko we wibereye ku matelefone, uri ku matikitoko, uri kubara amasaha ngo ngararangira ryarimbye. Shano kuri ayo masengesho nti umva si yanarenze ngira ngo n'urukuta ngagere kuri parafo haba kuri. Impamvu bamwe mujya mumpamagara ngo tubasengere mukatubura, tuba tuyarimo turi guhamagara Imana. Uzi ko twasenze tugera ku rwego niyo tutiyirije turya ku manywa tukagira ngo twakoze icyaha. Twarya ku manywa tukikanga tayari yese ntaniyirije, hibuka ko ntari nagize nte. Ariko wowe dore reba umuntu asenze umushiha bafite, umuntu uri gusenga umuhamagaro arangiza akahita kubaza ngo mami ngo dukarange se, ubwo nuko uri mabuje tinkarange turatunyama ziri muri firigo tuziryo sasa. Oya ibyo murabikora, turabirya dusoncoje amashengesho. Ati murebe uburyo mwajya kabumba n'ibishimbo cyangwa mukora agasosi k'ubunyobwa karimo karoti, tizira turazirya soje amashengesho. Bego muhamagaro papa warangiritse. Ubundi umuhanga wo gusenga ukiza umamagara imbere, niyo bihari abwira abakozi ngo mubikarange mubirye, ahubwo nijoro wakaba yasoreza kuri bwa bunyobwa. Ngewe najyaga mura n'ibipimo by'umamagaro ndugu yangu nyiri kuyinjira muri aya mavuta, noneho naba napanze nk'irindwi seke ntarya ntanywa, nkahita mbona umushyitsi azanye ikivuguto ku izina ry'Imana, akahita nsura ntari mbyiteze, akahita azana amata y'ikivuguto. Abanyabutayu murabizi ko tukundikiye mwe, wayavuze ikivugu none akakizana gikonje, ngo niba yaravuga ngo nicyo kwaje, niba ari byo kwande akaba arakizanye. Nkahita ndeba icyo ijwi rikavuga ati iki kivuguto mu minsi 7 kizaba, ati nkwereho uzaba uyishyura. Bamwe muri mwe mu nwango muzayishyura, ati nkwereho uzaba ugira ute wishyura. Ijwi rikambwira ati reka kuyanywa, komeza use. Nukuri bakakinywa we. Sha nkajya ndende nkazunguza akabido nkabona aho kigeze, ntakireba ntakibwira, umva se ngigendere nagukundaga. Bakarinda bakimara, noneho byaba nzasonze ejo ugasaba arabikize bayarangije uyu munsi. Ari igihe byandenze nita nsukamo amazi ndunyuguza nyasoje ndanywa. Ariko Diomede narwaye diyari, nzongere nukuri byarandenze, nsukamo amazi ndunyuguza ndanywa. Cyangwa ukabona umuntu utanya amasengesho ahisa gutura inkoko ihiye yokeje.
ngo KFC ngo ndayashoje. Hari abayita bavuga do ubwo arayabonye babonye ibiryo bije do ngo nta mwana na roho mutagatifu amen ngo ubwo ngo ndayarangije. Ntabwo yarangije, nindi tumye uyavamo. Cyangwa wayatangira ukahita wumva mugenza ngo nukuri byace mati mbabara ngo usokane ntunsuzugure, mbabara ngo utemberane. Abo ni igipimo kije kwangiza umamagara. Kuki batagwamaga ukiyarimo? Natangiye amasengesho iminsi 3 umuntu w'umunyamahanga ahita amamagara ngo ati nageze i Kigali ndashaka ko dusangira, mbabara ntunsuzugure. Nitamuga ati ntacyo ndaje. Nitangiye kumureba arakomanda. Twahuye saa 4 za mu gitondo, mvugisha ukuri turaganira. Naramuga ati rero uranyanganira ndabitumaho mu kanya. Naramuganije mpaka sizeri. Navuze inkuru nizo mu buhinja nzikurayo. Ndamubwira kuko urumva nangaga kumubabaza ko ntariye cyo kwantumaho amazi kuyanywa wasenze si icyaha, ariko bombo mwirirwa murya zita zica amasengesho. Niyo wanywa ijerekani wasenze si icyaha, ariko kuramukuriye bombo imwe cyashikareti imwe wiyirije abapfuye. Indimu mu mazi ubujya kurungamo ibiki, jya unywa amazi gusa. Indimu ibamo isukari, nange ndimu mu mazi kugira ngo ubobeze inzoka uyibwire ngo ibiryo birimo birinjira. Kirazira ko wiyirije ntusonze. Iyo wiriyirije ntusonze ntabwo amasengesho yawe abakoze. Ugomba kwiyiriza hamwe wumva inzara. Nicyo tuba dushaka. Na niba ucunze ukabivutura saa 9 z'ijoro ngo nzatangira ejo ukanywa, ari abantu bazi kunywa ijagi igikoma yuzuye akayimara, akahita noneho akubitamo nka denjiga nk'eshatu, noneho yaryama n'inda n'imbeho ikahita ibyimba. Ni ukuri ntiyamara n'iminsi 2 atarasonza. Ntabwo yari amasengesho. Niba wiyirije emera usonze. Nicyo bivugerega babyita mu Kinyarwanda kwisonzesha kubw'icyo ukeneye, ariko wowe ntabwo wemeye ko inzara ikurya. Amasengesho 5 iminsi 7 ariko murya ni mugoroba. None si sukari niyi? Iyo utarya ni mugoroba wapfa. Ntega amatwi sinkeneye ko mupfa. Wazajya usenga basi nushaka gukora seke kora 2, niba uri umunyamavuta ukora 3, ariko nabwo biterwa n'amavuta uburiho. Nuvuga ngo ugiye ngo kwiyiriza ukayita ugwengera uzarimbuka, uzaba wiyahuye. Iyirize nibigera ni mugoroba urye, izuba rirenze niko Bibiliya ivuga. Muranyumva? Reka nkubwire pereze, subona ayo masengesho yase kushiraho wasanga ari wowe yakora wenyine, abandi bose baba ari kandi mugahura. Uzabipimira iyo muhuye mugiye gusenga, baba bari mu mbaraga, ukabona barakubita umudiyo, kibaza ngewe iyo nakoze 7 banza wumve. Nigeze kujya nkora 7 ya seke ntarya nanywa, ariko ngera ku munsi wa 4 ntari kureba umuntu winjiye. None mwe mukoze 7 barahuye bari kubyina ngo tuzasimbasimba mu ijoro. Hoya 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 hoya, tuba dukamba kamba.
irindwi iyo wayakoze utarya urakambakamba. Muranyumvishije? Mugabanye mu ndebe hano. Umunsi nabaganira, reka nze soze. Murebe hano. Ega ni wowe uri kujya kubwa mugenzi wawe kandi kukubwira. Ndi kubabwira namwe mukajya kubwira, muze gutaha mubibwira. Sibyo? Kizira kuko irindwi seke, wakora irindwi urya nimugoroba, nijoro saa 12 wemerewe kurya izuba riba rirenze. None reka mbasobana aka kantu, amasengesho atangira ryari? Vuga ngo tubwire iryatangirira. Iyo saa 6 z'ijoro zigeze, ntabwo wemere kugira ikintu urya iyo wavuze ngo ndiyirize. Ubwo guhera saa 5:45 waba uri kumira, ariko byagera saa 5:59 stop. Ubwo n'amazi, nta kindi uba wemerewe. Ukinjira mu gitondo, abandi bakamira umugati, wowe ukamira amasengesho paka saa 6 nturye. Saa 9 bijya kugera urimo wumva amavuta, sibyo? Bikagera saa 12 ukabona gusoma gasupu. Amasaha 12 ubu yarangije iyo kusenga, ariko usenza abiri ngo niyirije. Mwumvishe kwiyiriza ibyo ari byo? Aho murahumvise? Mukomere ku muhamagaro wanyu. Icyaka ni kiranga ku muhamagaro watangiye kwangirika muri wowe, utangira gushidikanya Imana niyo yavuganye nanjye cyangwa siyo. Noneho ubu utacyumvira Imana mu mwuka, ahubwo uyirebera mu mubiri. Imana yakubwira ngo ibi nibi, wowe ukahita uyirebera hehe? Mu mubiri. Kandi iteka ikunda kuvuga ibintu tudafitiye igisubizo mu isi y'umubiri. Amen. Tugiye gusenga, mukomere ku muhamagaro. Ese umuhamagaro ni iki? Nukumvira Imana ibahamagaye, mukava mu bwami bw'umwijima mukayoboka Imana. Mukagira ute? Mukayoboka Imana. Nimutwarwe na kamere ikirarikira, ahubwo mugatwarwa n'icyo umwuka ashaka. Umuntu wumvira Imana cyangwa umunyamuhamagaro y'Imana ivuze ntashidikanya, arangwa no kwizera Imana, kuyikiranukira, kuyiha, kuba yayitangira, yatanga. Umuntu uri mu muhamagaro ahubwo nibwo bimuryohera. Y'Imana imubwiye ngo watanze, nicyo kintu cya mbere kimuryohera. Umuntu uri mu muhamagaro. Ariko utari mu muhamagaro agira ngo isi imuguyeho, akagira ngo baramukenesheje. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga iki? Kugira ngo umwizera wese ahubwo ahabwe ubugingo. Bivuze ngo Imana yaradukunze, iraduha, sibyo? Natwe niba tuyikunze, tuyikurikire, tuyikorere ibyo ishaka. Hagarara mu muhamagaro. Niba uri umuririmbyi, umenye ngo uzatsindishirizwa no kuba uri umuki. Nubikora bigura intege, hari ikintu uri kwangiriza mu mwuka. Niba uri umudiyakoni n'umuprotokole, uzatsindishirizwaho. Niba uri n'umukristo ufashe itorero gutera imbere mu buryo bwa financial, icyo nicyo kizagutsindishiriza. Ndasoje. Ngiye gusengera abantu bari barataye umuhamagaro. Ibyo iyo wumviye umuhamagaro
ahazaza hawe haba heza. Ubu none ushobora kuba rwose uri kuba mu buzima abantu bose bakurebamo bakanaguseka, ariko umuhamagaro uroza. Ubutanzabigisha uburyo umuhamagaro wozaho umuntu amateka mabi akaba mushya. Barakubonaga mu mateka y'icyaha, bakakubona mu mateka yo gukizwa. Amen. Ngiye gusengera abantu bavuga ngo tugiye kugaruka mu muhamagaro. Wari waratangiye kwangirika, twari tutararambarara ariko watangiye kwangirika. Iyo watangiye kwangirika twavuze ibimenyetso bibiranga ntari busubiremo. Haguruka twisenganira Imana. Haguruke twisengera Imana. Nyamara mwese ndabareba nkabona mbeshwaho no kwizeraye. Tera intambwe zirindwi hagarara imbere. Irinjiye imbabazi bumbatiwe n'umukiza unkunda, nizeye Yesu ntabwo bamfite. Beshwaho no kwizera Yesu wiringiye imbabazi ze, bumbatiwe n'umukiza unkunda, nizeye Yesu ntabwo bamfite. Beshwaho no kwizera Yesu niringiye imbabazi ze, bumbatiwe n'umukiza unkunda, nizeye Yesu ntabwo. Rambura amaboko yawe hejuru, subiramo n'ijwi rirenga ngo Mwami Yesu, ciye bugufi imbere y'amaso yawe. Sanze warampamagariye kugukorera, sanze waranoranyije kugira ngo nkore umurimo wawe. Satani aranshuka, umuhamagaro wanjye utangira kwangirika, ariko uhereye kano kanya ngirira imbabazi n'ubuntu bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Isengesho ngiye gusenga ni iryo gukomezwa mu muhamagaro. Umbabarira ibyandangaje byose, umbabarira ibyashutse byose mu izina rya Yesu Kristo. Zamura nguriki ibiganza, tugiye gutera hariro eshatu. Buri muntu wese asenga ko amashyi. Uza ahantu ibyakurangaje biri byangizaga umuhamagaro, uhohereza umuriro uhasenye. Hamagara imbaraga z'Imana muri wo. Nyeganyeza amaboko niba witeguye. Rimwe, haleluya. Kabiri, gatatu, imbaraga paya. Winjira mu gusekoma amashi, senga mu izina rya Yesu. Fata umwanya usenga ukoma amashi, kubita amashi menshi. Ijwi ryawe ntabwo ndimo naryumva. Zamura ijwi ryawe usenge, zamura ijwi ryawe senga. Hamagara Imana, ongera ukomezwe mu muhamagaro. Senga Imana igukomeze mu muhamagaro. Hole paki rebo sti sanko so di by four. Turasenze.